gukoropa no guteka nibyo nkunda. Urabizi umuntu ari umwana nyine abakora utuntu tw'udukoryo twinshi. Ariko ibyo umuziho ntekereza ko ari byo bike cyane bitewe n'uko atakunze kugaragara mu itangazamakuru. Mu magambo make navuga ko abaye ubuzima bw'ibanga, kuko bityo umuziho birimo kuba yarigeze kwegukana ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda. Hari nayo mpamvu ku izina rye wongeraho titire ya Miss, akitwa Miss Pamela. Muri iki kiganiro tugiye kugaruka kuri bimwe byaranze ubuzima n'amateka n'urugendo rwo kwerekeza muri Miss Rwanda, kuri Miss Uwicyeza Pamela kuva akiri muto kugeza amaginga ya. Urasobanukirwa byinshi byiganjemo ubuzima bwe bw'ibanga, ibyo yanga ndetse n'ibyo akunda. Hano wageze ni kuri Rotation Media. Kora subscribe kugira ngo utazongera gucikwa n'ibiganiro byacu kandi byiza tugutegurira umunsi ku munsi. Njye wumva nitwa King Saint. Guhaye ikaze. Navukiye ntabwo twabaganga mbere, twabaga aho twabaga mvuga nyine ni Kicukiro. Tuvuga turi benshi, abakuru barashatse na abatakiba na hano ubwo ngubwo ni batatu. Amazina ye ni Uwicyeza Pamela. Yavutse ku itariki ya 31 Mutarama mu mwaka w'ibihumbi bibiri. Uyu yavukiye mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali, avukira mu muryango w'abana batandatu. Mu bwana bwe yakunze kwibera kwa sekuru we aho yari atuye mu karere ka Kicukiro, n'ubundi akaba ari naho yize amashuri ye abanza. Nanone kandi yakunze no kuba mu karere ka Kayonza kubera ko ariho mama we yakoreraga. Ubwo yarasoje amashuri ye yisumbuye rero mu bijyanye n'amateka, ubukungu n'ubumenyi bw'isi HEG kuri lycée de Kicukiro APADE, yaganiriye na mukuru we amugira inama yo kwitabira irushanwa ryari rigiye kuba rya Miss Rwanda mu mwaka w'ibihumbi 2019. Yabanje kubitekerezaho cyane ariko biza kurangira afashe umwanzuro wo kuryitabira. Uwicyeza Pamela ni umukobwa w'ubwiza buhebuje ndetse n'ikimero gitangaje. Yatangiye kubikemenya bose mu mwaka w'ibihumbi 2019 nyine, ubwo yitabiraga irushanwa rya Miss Rwanda 2019. Akundwa n'abatari bake maze bamuhundagazaho amajwi. Pamela ni umwe mu bakobwa batowe cyane cyane muri SMS mu marushanwa ya Nyampinga w'u Rwanda, kuko yakunze gusoza ari ku mwanya wa gatatu mu matora yo kuri SMS, akurikiye Mwise Neza Josiane na Nisha Keza Bahera, ndetse bivugwa ko benshi mu basore ari we batoye cyane. Uwicyeza Pamela yitabiriye irushanwa rya Miss Rwanda mu mwaka w'ibihumbi 2019 ahagarariye Intara y'Amajyepfo, afite imyaka 19 n'uburebure bwa metero imwe na santimetero 71, apima ibiro 68. Si irushanwa kandi yitabiriye gusa, kuko mu mwaka w'ibihumbi 2019 n'ubundi yatoranyijwe nk'umukobwa uzahagararira u Rwanda mu irushanwa rikomeye ry'ubwiza ryabereye mu gihugu cya Zimbabwe. Iri ni irushanwa ryitwa Zuri Africa Queen, rihuriza hamwe abakobwa batandukanye muri Afurika. Uwicyeza rero yabwigiye ko yandikiwe n'abategura iri rushanwa bakamumenyesha ko bamutoranyije biturutse ku nshuti yatumye bamumenya. Ati "Barantoranyije barampamagara bambwira ko ari njye batoye uzahagararira u Rwanda." Aba rero bitorera umukobwa bashaka, baranyandikiye bambwira ko bantoranyije. Hari inshuti yanjye yagiyeyo mu mwaka washize, yabahaye nimero zanjye bambwira ko bantoranyije, ndabyemera bahita banshyira mu itsinda rya WhatsApp ririmo abandi tuzajyanayo. Nta kindi kirenze, tuzaba tuba muri bootcamp nk'ibisanzwe ni icyumweru kimwe. Iri rushanwa ryahuriyemo abakobwa bo mu bihugu 22 ribera i Harare muri Zimbabwe kuwa 21 Ukwakira mu mwaka w'ibihumbi 2019. Abakobwa bose bari guhatana nibwo bageze muri iki gihugu ryabereyemo, bakora umwiherero w'icyumweru maze basubira mu bihugu byabo, babwirwa ko bazahamagarwa bakabwirwa umunsi nyirizina. Iri rushanwa kandi ryari rigamije kwigisha abakobwa kwikunda no kwitinyuka ku mukobwa w'Umunyafurika, ibikorwa by'urukundo no kwerekana umuco wa buri gihugu. Gusa iri rushanwa ntabwo uyu mukobwa Uwicyeza Pamela yabashije kuryegukana, kuko yabonye ikamba ry'igisonga cya mbere. Ubwo Pamela yari ari muri iri rushanwa ni nabwo yahuye n'umuhanzi The Ben, bahise banakundana bikomeye cyane. Mu makuru The Ben yanyujije ku rubuga rwe n'umukunzi we Pamela, yagaragaje ko bwa mbere bahura byari ku itariki 24 Ugushyingo mu mwaka w'ibihumbi 2019 mu mujyi wa Nairobi muri Kenya. Ati icyo gihe urumuri rw'urukundo rudashobora kuvugwa rwahise rwiyerekana. Akomeza avuga ko icyo gihe yamubonanye byinshi byamukuruye,
birangajwe imbere n'inseko ye bituma mwiyumvamo bidasanzwe ndetse atangira gutekereza ko hazaza habo. Ati guhera uwo munsi umutima wanjye ntabwo wari ukiri uwanjye ahubwo wahise ubuwe. Uwicyeza ubwo yahuraga na The Ben mu mwaka w'2019 yari agiye muri Kenya yitabiriye irushanwa rya Miss Zuri Africa Queen mu gihe cy'umwiherero w'icyumweru kimwe. Pamela yavuze ko nyuma yo guhura na The Ben muri icyo gihugu ari mu mwiherero w'iri rushanwa byamwanze mu nda bikarangira butorotse nubwo bitari byoroshye. Ati hari kuwa gatatu imvura igwa cyane gusa twese ntawukuraga ijisho ku wundi amaso ntajya abeshya ijwi rye gusetsa ndetse mu by'ukuri yahumuraga neza. The Ben yanjyanye kureba film bwari ubwa mbere dusohokanye ndetse byatumye mukunda cyane. Ntabwo byari byoroshye kuva mu mwiherero wa Miss Zuri Africa Queen ariko nashatse umwanya wacu. Mu mwaka w'2022 Uwicyeza avuga ko nyuma y'igihe yari amaze akundana na The Ben bageze aho barashyikirana cyane kugeza ubwo uyu muhanzi amusabye ko yazamubera umugore undi nawe ntiyazuyaza. Ati nubu ibyo bihe ntabwo ndabyiyumvisha twajyanye muri Maldives kuko twese dukunda gutembera cyane ubwo umukunzi wanjye yansabaga ko nazamubera umugore afashe impeta nziza cyane hagati mu nyanja y'Abahinde n'ibyishimo byinshi. Naravuze nti yego naramwongoreye mu matwi ngo mbega igihe cyo kubaho. Uwicyeza Pamela avuga ko ibi bitarangiriye aho kuko ari bwo basezeranye imbere y'amategeko umunsi wa Pamela afata nk'uw'ibyishimo bidasanzwe. Ku itariki 31 Ukwakira umwaka w'2022 nibwo The Ben na Uwicyeza Pamela basezeranye imbere y'amategeko kubana akaramata. Amagambo ashira ivuga kubatindaga ku rukundo rwabo. Traveled so far today through my struggles and in divorce you have always. Aba bombi kandi nyuma yo gusezerana imbere y'amategeko baje no gukora ubukwe basezerana imbere y'Imana mu muhango wabereye mu rusengero rwa Eglise Vivante de Jésus-Christ ruri ku irebero mu karere ka Kicukiro. Ni umuhango wabaye ku itariki ya 23 Ukuboza mu mwaka w'2023 isaa 7 z'igicamunsi nibwo abatumiwe batangiye kwinjira mu rusengero. The Ben na Pamela binjiye mu rusengero maze bakomerwa amashyi menshi. Pasiteri uyobora Eglise Vivante mu Rwanda Gataha Starato ababwira ko bari bategerejwe kandi ko bahawe ikaze. The Ben yari yaherekejwe n'umuhanzi Tom Close wamufasha akaboko atangira umuziki naho Pamela Uwicyeza aherekezwa na mukuru we witwa Hilton Sonia. Abandi mu byamamare baherekeje ku mpande zombi barimo Christopher Igor Mabano na Andy Bumuntu. Pasiteri Kivuye Edmond uyobora Eglise Vivante ku isi yigisha ijambo ry'Imana ashingiye ku mirongo yo muri Bibiliya yitsa cyane ku rukundo. Nyuma yo gusezerana imbere y'Imana gahunda yakomereje kuri Kigali Convention Center kwakira batumiwe. The Ben mu gihe cy'urukundo rwe na Pamela yagiye amutungura cyane akamuha impano zitandukanye zigaragaza ingano y'urukundo amukunda harimo telefone nziza yigeze kumwoherereza mu mwaka wa 2022 impano ikaba yarabarirwaga muri miliyoni hafi 2 z'amafaranga y'u Rwanda. Iyi mpano kandi uyu mukobwa akaba yaroyohererejwe ubwo yiteguraga kwizihiza isabukuru ye y'amavuko. Nanone kandi ntitwakwibagirwa indi mpano ikomeye cyane yamuhaye y'imodoka yo mu bwoko bwa Range Rover. Abasobanukiwe neza ibiciro by'amamodoka agezweho mu bushakashatsi bakoze bwagaragaje ko iyi modoka yasohotse mu mwaka w'2021 ku isoko mpuzamahanga igura hagati y'30,000 n'50,000 by'amadolari. Uyu mukobwa yagiye avugwa inkuru nyinshi zitandukanye n'ibitangazamakuru bitandukanye haba iby'inaha mu Rwanda ndetse n'ibyo hanze yarwo. Ariko reka tugaruke kuri bimwe byavuzwe n'ibitangazamakuru bitandukanye bya hano mu Rwanda. Aha turahera ku nkuru yigeze kumuvugwaho ubwo hacicikanaga amashusho cyangwa video ari kuvuga ko bibaye byiza atazashaka umugabo ahubwo yazabyara gusa akarera abana ariko atabana n'umugabo. Ibi rero ni ibintu byavugishije abantu benshi bagacika ururondogoro bavuga ko atari amagambo yakavuzwe n'umukobwa nka Pamela. Ntabwo ngiye icyo kintu nishatse kuvuga kuko ubu banarebye kuri YouTube ibyo bintu ntabwo babisangaho. Byari kunsebya ntabwo ari icyo nishatse kuvuga. Ntabwo nakwishakira umugabo gute se? Ntabwo nakwishakira umugabo. Nanone kandi tukiri hano ntitwakwibagirwa amafoto yigeze kujya hanze yiyogoshesheje yamazeho umusatsi we wose. Uyu mukobwa ntiyakunze kugaragara afite umusatsi mwinshi gusa kumubona yiyogoshesheje yamazeho byatunguye benshi kuko kenshi igitsina gore
kizwiho gukunda umusatsi cyane. Hari imvugo nyinshi zigaragaza ko abagore n'umusatsi ari mahwi, kugeza naho abantu bavuze ko ubwiza bw'umugore bugaragarira ku musatsi. Aya mafoto rero yari amafoto atandukanye yashyize ku rubuga rwe, yaherekesheje amagambo agira ati "Baldy season" mu Kinyarwanda bisobanuye igihe cy'uruhara. Nyuma yaha kandi yarongeye ashyira ahandi mashusho arimo indirimbo ya Beyonce na Wizkid bise Brown Skin Girl, ashyiraho amagambo agaragaza ko ari kwizihiza umunsi w'abagore awujyanisha n'amateka y'abirabura. Aya mafoto kandi akimara kujya hanze, abantu batangiye kuyatanga ibitekerezo bitandukanye. Bamwe bagaragaza ko yiyogoshesheje neza, ariko abandi ntibanyuzwe n'uko agaragara. Uyu mukobwa Miss Uwicyeza Pamela, mu buzima busanzwe bwe mu byo kurya akunda, yavuze ko akunda inyama n'inanasi. Ngayo nguko rero ibyo bimwe mu bijyanye n'ubuzima n'amateka bya Miss Uwicyeza Pamela. Ni na dusoreje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Wakoze kubana natwe kuri Rotation Media. Naho ubutaha, Imana ibarinde.